inshuti ya Yesu aruhukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana araruhutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka. Iyo washaka kumubwira kudakorera Imana yarariraga kandi ashaje. Ngo inshuti abavandimwe nimukomere kandi mwihangane. Uwagiye yakoreye Imana ashoje urugendo rwe neza. Niyo mpamvu natwe abakiriho dukwiye kurushaho gukunda Imana no gukiranuka kugira ngo natwe tuzasoze neza urugendo rwacu. Bitewe n'impamvu z'igihe dufite kitari kinini, reka dusome ijambo ry'Imana. Turaza kugira dusoje ku ijambo, turaza no kuvuga ku buhamya bwe gatoya kugira ngo gahunda tuze kuzubahiriza neza. Kadusome rero urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike. Urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesalonike ibice 4. Ibice 4 turasoma duhereye ku murongo wa 13. Ariko bene data, nidushaka ko mutamenya iby'abasinziriye, mutabara nka ba bandi badafite ibyiringiro. Ubwo twemeye yuko Yesu yapfuye akazuka, aba ariko twizera yuko Imana izamuzanana na Yesu abasinziriye muri we. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku munsi, kugeza ku mwami, tutazabanziriza na hato abasinziriye. Ku murongo wa 16, kuko umwami ubwe azaza amanutse avuye mu ijuru, arangurira ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'iry'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka. Maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Nuko muranishanye imibabaro kubwirana ayo magambo. Tugiye kuvuga amagambo nk'atandatu Pawulo yabwiye Abatesalonike ku bigendanye no gupfa umuntu avuye muri uno mubiri. Ariko nanone mbibutse ko urupfu ni irembo ry'abakiranutsi bacamo bagiye mu ijuru.
kuko byanze bikunze umuntu wese uriho azagera igihe cye akurwe muri uyu mubiri. Hari benshi batubanjirije bagiye bakorera Imana mu bihe byashize kandi bakayikorera neza batakiriho, basoje urugendo rwabo. Hari nabo Yesu yazuye kwa Lazaro n'abandi bose, ariko nyuma yaho barongeye barapfa kubera ko urupfu ari irembo. Rero byanze bikunze iyo umuntu ahuye n'ibintu bitatu ava muri uyu mubiri agapfa. Nawe nuhura n'ibyo bintu bitatu uzapfa. Yenda ushobora kuba umajije guhura na bibiri hasigaye kimwe, cyangwa se ari kimwe hasigaye bibiri. Icya mbere ni igihe. Umuntu wese uri ku isi afite igihe cye cyo kubaho, ko byagenda kose igihe cyawe Imana yakugeneye nikigera uzagenda. Impamvu tukikubona inaha ngaha muri buno buzima nuko igihe cyawe kitari cyagera. Icya kabiri ni ikizakwica. Umuntu wese afite uburyo Imana yateguye azava muri uyu mubiri. Hari abazavamo bashaje, hari abazavamo bakoze impanuka, hari abazavamo barwaye, ariko buri wese afite ikizamwica. Icya gatatu naho uzagwa. Ikizakwica naho uzagwa n'igihe iyo bihuye uragenda. Niyo mpamvu rero dukwiriye guhora twiteguye, kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Iri torero ry'i Tesalonike ryari itorero ryari ryarabwirijwe ubutumwa bwiza, bakababwira ko impanda y'Imana izaba, abakiranukiye Imana bakajya mu ijuru. Bababwira ijambo ryo kwizera, bababwira n'ijambo ry'ubugingo. Ariko muri icyo gihe babwirwaga iryo jambo, batangira kubona abantu bamwe muri bo barimo barapfa. Kajya kumva bakumva hari umukobwa wapfuye, batangire kumva bakumva hari umugabo wapfuye, hari umugore wapfuye. Hatangira kuba ikibazo gikomeye. Iki kibazo rero Pawulo yandikira Abatesalonike avuga ku bintu bigeze kuri bitandatu. Icya mbere arababwira ati, mwebwe mwamenye Imana, mutandukanye n'abantu batamenye Imana. Ntabwo mukwiriye kubaho nk'aba bandi badafite ibyiringiro. Aleluya. Gupfa ni ubuzima abantu bose bazacamo, ariko umuntu wamenye Imana ntabwo akwiriye kubaho mu buzima budafite ibyiringiro. Muzehe Desimasi yagiye ariko asinziranye ibyiringiro. Muryango ni mukomere, aho yagiye ni heza, kandi yababaye iminsi myinshi. Yagiye kwa muganga iminsi myinshi, bamuteye serumu iminsi myinshi, yagiye yikubita hasi kubera intege nkeya iminsi myinshi. Imana rero ishimye yuko imuruhura, ariko ijambo riratubwiye ngo mwebwe abamenye Imana ntago mukwiriye kubaho mubabara nk'abadafite ibyiringiro. Ibyiringiro dufite bitwizeza yuko igihe cyacu nikigera tuzahamagarwa n'Imana tukajya mu ijuru. Aleluya. Icya kabiri yababwiye ko abapfiriye muri Kristo bari bizeye yuko impanda izavuga bagahita bazamurwa bakajya mu ijuru. Ariko arababwira ngo muri buno buzima nubwo harimo abagenda bapfa, arababwira ngo abapfiriye muri Kristo hari igihe bazumva ijwi rya marayika w'Imana ahamagara bahere ko bakanguke. Reka mbabwire ko iyo umuntu ashoje urugendo yizeye Imana,
ntabwo aba apfuye, ahubwo aba aruhutse, aba asinziriye. Hari igihe kimwe bazumva ijwi rya marayika w'Imana bakanguke. Ku murongo wa 16 havuze ngo umwami azaza ubwe, azane na marayika ukomeye, ubwo azavugira mu kirere, abapfanye ibyiringiro bose bazakanguka. Niyo mpamvu tudakwiye kubabara rero nk'abadafite ibyiringiro, kuko tuzi yuko uwacu yagiye, ariko azumva ijwi rya marayika ukomeye akanguke. Ku murongo wa 17 avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo tuzabana n'umwami. Haleluya, tuzabana n'umwami. Uko byagenda kose tuzabana n'umwami. Nta bwoba abantu bamenye Imana bakwiriye kugira. Nabanje kubabwira ko buri wese hari igihe kizagera akava muri uno mubiri, ariko nyuma yo kuva muri uno mubiri ntago bizaba birangiye, ahubwo tuzaba twimutse tugiye kubana n'umwami. Haleluya. Muri iyi si dukora imirimo myinshi itandukanye, ndetse tukababwira yuko hari imirimo dukora igihe nikigera Imana iduhamagaye twimutse tuvuye muri uyu mubiri, imirimo myiza yose twakoze duhumeka umwuka bazima ntabwo izadukurikira. Iyo mirimo izaba iri kumwe natwe. Iyo mirimo niyo twakoreye mu isi tubitekerezaho tubyumva neza, niyo dukomeje gukora muri ino minsi. Iyo mirimo rero izabana natwe, kandi iyo mirimo iri kumwe natwe ntabwo ari imirimo gusa, ahubwo tuzabana n'umwami amaso ku maso. Ibyifuzo birangiye, ibibazo byose bikemutse, tuzabana n'umwami. Desimasi rero yimutse, yagiye kubana n'Imana kuko yayikoreye. Asoreza ku ijambo rikomeye, arababwira ngo mumaranishanye imibabaro, kubwirana ayo magambo. Haleluya. Amagambo avuga yuko nyuma y'ubuzima hari ubundi buzima. Amagambo avuga yuko bitarangiye, ahubwo mu gitondo cy'umuzuko Desimasi tuzamubona, kuko ubuzima bwe yubashye Imana yo mu ijuru. Twasoma mu Baroma ibice 8 ku murongo wa 35 hakatubwira ijambo rikomeye ku bantu bamenye Imana. Ijambo rivuga ngo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Nubwo tubabaye, nubwo tubura bacu, ariko nta kintu kigomba kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Paulo yavuzeho amagambo menshi kuri iri jambo, aravuga ngo mbese n'uburwayi, mbese n'ugusonza, ariko asoza avuga ngo nta kintu na kimwe gikwiye kudutandukanya n'urukundo rwa Kristo. Nubwo twagize ibyago, twabuze uwacu, dukomeze twiringire Imana, kuko tuzabana n'Imana. Kandi ntago dukwiye gutandukanwa n'urukundo rwa Kristo kubera ko twabuze uwacu. Zaburi ya 90 ku murongo wa 12 akavuga ngo utwigishe kubara iminsi yacu, uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge. Haleluya. Umuntu wese akwiriye kumenya uburyo akwiriye gutunga umutima w'ubwenge, kugira ngo azabashe kugira iherezo ryiza. Nsoreje kuri iri jambo nanone ahangaha mu Batesalonike ibice 4 kuri umurongo wa 17, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere. Nuko rero
tuzabana n'umwami iteka ryose. Haleluya. Tuzabana n'umwami iteka ryose. Ntago mukwiriye kugira agahinda, ntago mukwiriye kubabara nk'abadafite ibyiringiro. Cyo koza utarizera umwami n'umukiza, wafite ikibazo gikomeye yarakwiye gukemura agihumeka, kubera yuko urupfu rwo rurahari. Urupfu rwo rurajyana abantu ku manywa na nijoro, ariko abantu bamajije kumenya Kristo, abo ntago bakwiye kugira ubwoba, ntago nubwo bakwiye kubabara nk'aba bandi badafite ibyiringiro. Niyo mpamvu umusaza ubwe yavuze ngo ntihazagire undirira, kuko aho ngiye ni heza. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana rero, kandi dusengere umuryango. Dufata iminota nk'itatu tubabwire ubuhamya bw'itorero kugira ngo n'abandi bakomerezeho, kuko amasaha yagiye. Ariko dusabe umuryango utambuke uze tuwusengere Imana. Dusabe Imana itange ihumure, nitanga ihumure ryuzuye. Abandi baraduhumuriza bakagenda, ariko Imana yo ntago igenda igumana natwe. Utambuke muze hano hafi, abakozi b'Imana, abashumba baze babegere. Hajyaga habaho imihango ya gipagani ya umuntu yasozaga urugendo mu muryango. Yamara gusoza urugendo cyane iyo yabaga ari mukuru, hagakorwa imihango ya gipagani. Ariko twebwe twamenye Imana, dusenga Imana. Dusenga Imana, nicyo tugiye gukora kugira ngo tubasengere Imana ibahe ihumure ryuzuye. Dusenga Imana ibane namwe. Dusenga Imana ibakomeze. Dusenga Imana namwe mukomeze gutegereza mwizeye, kandi mumenye ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Murakoze cyane. Nsabe inshuti z'umuryango, abakristo namwe muhaguruke. Iyi niyo nkunga ikomeye mu nkunga zose tugiye gutanga, inkunga yo gukomeza uyu muryango. Cecuru usigaye tugiye kubasengera. Abakozi b'Imana babazengurutse. Sabe umushumba Ejile atambuka azafate mikrofone, azamure isengesho, dusengere uyu muryango kugira ngo Imana ibakomeze cyane. Kadusenge Imana. Mana yacu turagushimiye. Uri Imana itanga ihumure, uri Imana y'amahoro, uri igitangaza, uri data wa twese mwiza, uri umujyanama wacu, uri umuyobozi wacu muri buno buzima. Umwanya umwe turishima, undi mwanya tukababara, ariko ijambo ryawe ritwereka neza yuko uri Imana igihindura umubabaro wacu nk'umunezero. Bibiliya ikatubwira ngo mbonye neza yuko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza abana b'Imana bazahishurirwa bageze mu ijuru. Kandi ijambo ryawe rikatubwira ngo kuko twebweho iwacu ni mu ijuru, niho dutegereje umukiza yuko azava. Yobu nawe akavuga ngo uruhu rwanjye nirumara kubora, nzareba umwami Imana nambaye undi mubiri udapfa, amaso yanjye niyo azayireba. Twizeye tudashidikanya yuko abacu twabuze bakwiringira tuzongera kubabona. Niyo mpamvu dusengeye uyu muryango kugira ngo uwukomeze, natwe imitima yacu yikomeze. Umubyeyi utuvuyemo tuzamubona, kandi abangaba bakiri mu isi ujye ubagenda imbere ahataringaniye uharinganize, kandi ujye ubagota kuko biringiye izina ryawe. Ujye ubagota ku manywa, ujye ubagota nijoro, ujye upfumbatura igipfunsi cyawe uhaze kwifuza kwabo. Ujye urinda umubiri wabo umwuka n'ubugingo kugeza igihe uzabahamagarira ntibizagibweho n'umugayo. Urakoze, turagushimiye. Komeza imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo, amen.
yaramaze imyaka 28 kuri iri torero rya Sejemu, ari umukristo mwiza ufite ubuhamya bwiza. Ibiyo tubivuga mujye mubyumva cyane. Hari uwo tudashobora kuvugira ubuhamya, hari n'uwo tudashobora kugira icyo tuvuga, hari n'uwo tudashobora kwemera ko aza gusezererwaho hano mu rusengero. Impamvu tuba twabyemeye ni impamvu nyinshi. Kugira ubuhamya bwiza ntako bisa. Yaramaze imyaka 28 aha ku itorero rya Sejemu afite ubuhamya bwiza. Amajije kumara imyaka 4 kuri iri torero, basanga akwiye guhabwa inshingano z'ubudiyakoni nk'aha ku itorero rya Sejemu. Nubwo aho yari asanzwe ari yari afite izindi nshingano n'ubundi buhamya, ariko ageze ahangaha nuko byagenze. Asoje urugendo amaze imyaka 24 kuri iri torero ari umudiyakoni, kandi ari umudiyakoni mwiza. Ibyamurangaga, yari umusaza uvuga amagambo make. Jewe mumenye hashize imyaka 3, murumva ko yari amaze igihe, ariko namumenye. Hari umukristo ushobora kuba mu itorero ntamenwe bitewe nuko atagaragara mu mirimo itandukanye y'itorero, ariko uyu we twaramumenye. Yavugaga amagambo make, ntago yavugaga amagambo menshi. Yari afite impano ikomeye yo kwihangana cyane. Yihanganaga kuko yajyaga arwara akaremba, ariko wamusura ugasanga afite ibyiringiro. Nigeze kumusura rimwe, bambwiye ngo birarangiye, bari bagituye hano hirya. Ndagenda ngezeyo sanga koko ararembye cyane, ariko andebye aramenya. Arangije kumenya arambwira ngo twifotoze. Icyo gihe nifotozanyije nawe, ifoto ndayifite. Aranezerwa, araseka, arishima. Icyamurangaga, yakundaga abakozi b'Imana. Hari abandi bazaba mu materaniro atandukanye, ariko Desimasi yakundaga abakozi b'Imana cyane. Ntago yajyaga aza mu materaniro ngo atahe adasuhuje abashumba. Ntago yajyaga aza mu materaniro ngo atahe atansuhuje. Kandi yari afite intege nkeya, ariko ntago yajyaga ataha atansuhuje. Hari igihe kimwe twigeze gusoza amateraniro, sa nkaho mvugana n'abandi, warakomeza aricara, nza kubaza nti kuki muzehe mutamucyuye? Aravuga ngo ntago yagenda atansuhuje. Yari umuntu uzi agaciro k'abakozi b'Imana. Kandi ntago byarangiriraga aho ngaho, ahubwo iyo twabaga tutamugezeho yajyaga abaza ngo mushumba ameze ate? Araho. Ese mwari mushemu? Araho. Yakurikiranaga amakuru y'abakozi b'Imana. Tubuze umuntu w'intwari. Uyu nubwo yari afite imyaka myinshi, umubiri waragize intege nkeya, yitangaga mu buryo budasanzwe. Yari umudiyakoni mwiza. Nubwo ataragifite imbaraga zo guhagarara ku muryango, zo kugira imirimo akora, ariko nta na rimwe mu gihe abaga afite imbaraga atabaga yicaye mu myanya y'abadiyakoni ari kwakira ifunguro ryera. Ndabyibutse no muri kuno kwezi, kandi ntibajyaga babimbwira, byari nk'ikimenyetso ahari ko agiye. Baraje barambwira bati
tugiye gushyira muzehe ifunguro ryera, muzehe Desimasi. Sigara nibaza nti ko bajyaga babikora ntibabimbwire bati tugiye gushyira muzehe Desimasi ifunguro ryera, turarijyana kandi dukeneye n'itike. Ndibaza ko ibi bintu bajyaga babikora ntibabimbwire, ni ukubera iki noneho babivuze? Ashoje urugendo rwe, ifunguro ryera ryo kuriya kwezi kwashize yararyakiriye. Ibyo ni ibimenyetso, uburyo bwe bwo gukorera Imana. Muzehe yari afite ibintu bimuranga. Ntago yajyaga aza mu rusengero atazanye amaturo y'uburyo butatu. Icya mbere yabaga azi gutanga icya 10. Icya kabiri akamenya gutanga ituro ry'ishimwe. Icya gatatu akamenya gutanga ituro ry'inyubako. Iyo yabaga afite intege nkeya yabonye icya 10, yajyaga atuma akababwira ati mugende munjyanire icya 10 kandi mubwire umushumba. Noneho rero namugeraho akambwira ati amafaranga nohereje warayabonye? Nohereje icya 10, nohereza n'amaturo, nohereza n'amashimwe. Mukecuru nawe yazanaga yarambwiraga ati muzehe yantumye. Igihe kimwe arwariye Nyamirambo twagiye kumusura, nibwo twari dutangiye kubaka uru rusengero, tukiri hano hasi muri kave mu nkingi. Aramfata ukuboko aranyiyegereza arambwira ati hari amaturo ari aha ngaha agomba kujya gukora umurimo w'Imana. Arankurura cyane arambwira ati kandi kuri rusengero ati ya nkingi yanjye, twarimo turavuga inkingi, ati ya nkingi yanjye mugende muyizamure urusengero ruzuzure nzaza kurusengeramo. Yararembye cyane, aho abantu babaga barimo baravuga ngo burije ntibucya, ariko wafite ibyiringiro by'uko uru rusengero azarusengeramo azarutaha. Arambwira ati maze iriya nkingi muyizamure vuba kuko urusengero nzarutaha. Nkagira ngo ni iby'abasaza, ariko icyo gihe yohereje amafaranga y'icya 10, ntago wamuhaga amafaranga. Noneho rero iyo washaka kumubwira kudakorera Imana yarariraga kandi ashaje. Ntago tubabaye, turishimye, ahubwo umuryango abasizemo ideni rikomeye cyane. Mugomba kumenya ko imirimo yakoraga mukwiye kuyikora. Igihe kimwe rero nihuse, ibyo gukunda abakozi b'Imana, gukunda umurimo, kwitanga, yarabikoraga cyane uko ashoboye. Ikindi yakundaga amateraniro. Ze yakundaga amateraniro iyo yabaga afite imbaraga. Igihe kimwe nagiyeyo barimo barambwira ngo nanibature, ngiye nageze hano afite intege nke atabasha kuzamo nibature, ariko murumva ko yayizagamo. Igihe kimwe naciye nje mu materaniro ararira, aravuga ati mbabajwe nuko ntabashije kujya mu materaniro. Ubuzima bwe kwari ugusenga kandi akabazwa n'indwara, ariko akihangana. Rero mu minsi ishize yaje gutaha urusengero koko nkuko yabivuze. Twagiye tubona muzehe baramuzanye, twaragezemo aha ngaha, kandi yahoraga abaza amakuru y'aho urusengero rugeze. Kandi yaherukaga tukiri hasi turubaka, ariko agahora abaza urusengero akabaza n'inkingi. Naramubwiye nti humura, iriya nkingi yawe izagerayo. Uru rusengero hariho amafaranga ye menshi yatanze, kandi imirimo yose yakoze Imana izayimuhembera nta n'umwe uvuyemo. Igihe kigeze rero arababwira ati byanze bikunze ngomba kujya gutaha urusengero nkarugeramo nkuko Imana yari yarabimubwiye. Yaraje bamwicaza hano mu materaniro, amateraniro arangiye aravuga ati nimunjyane ntasuhuje mushumba, ndashaka gusuza mushumba. Ndababwira nti mumuzane mumugeze no muri biro hose arebe uko bimeze. Arangije aragenda, asoje urugendo rwe neza nk'umukristo wakoreye Imana kandi wakoreye Imana neza. Abasigaye rero musigayemo ideni, ariko ntago mukwiye kumuririra uriya mukozi w'Imana yakoreye Imana neza. Twigeze kugira umukristo nk'uyu w'umukecuru, nawe yari ameze nkawe.
Imana iravuga ngo umushumba w'itorero aragiye. Umushumba twari dufite turamubwira tuti Imana yavuze ko ugiye, tangira wiyeze. Hashize iminsi hapfa mukecuru, tumenya ko ari we. Baza mushumba ntise ko umushumba yagiye, wowe usigaye gute kandi uriya ari we wari umushumba. Uyu rero nawe twari dufatikanyije kuyobora, nawe yari umushumba muri iri torero. Nubwo atahawe izo nshingano ariko yari umushumba kuko yakoraga imirimo myiza. Muryango mukomere, mwihangane, natwe twese dusaba Imana izaduhe kuzasoza neza. Murakoze. Amateka ye n'ubuzima bwe ni byinshi, ntago twabivuga ngo tubirangize, ariko icyo dushimiye Imana no kwizirikana imirimo yose yakoze, nta numwe usigaye yamukurikiye, kandi Imana izayimuhembera. Murakoze. Rero umushumba yavuze kandi ntago ndabisubiramo. Mu by'ukuri icyo nzi, ngewe wamuvukiye mu maso, namuvukiye mu maso. Ngewe yaramfataga kanjyana muri École de Dimanche, niwe wanatwigishaga. Rero atashye ari umukirisitu, atashye ari umukozi w'Imana, atashye aherekejwe. Ibyo turabishimira Imana cyane. Rero mwebwe mwese mwaje kudufata mu mugongo, mukadufasha mu buryo bwose, turavuze ngo Imana ibaho umugisha. Yesu ashimwe. Amen. Ntabwo tuvuga byinshi kubera igihe. Turabanza gushimira itorero. Muze yarambwiye ngo nzabashimire, mwakoze. Turashimira umuryango muri rusange, twakomeje kumuba hafi, mwarakoze. Amen. Ndasaba wa muryango n'ubundi mugari wacu wegera imbere, nta kindi mvuga. Mwegere muzi imbere, turirimba indirimbo y'Ijana na 17 mu ndirimbo za Okovu. Mucunguze uburyo umwete igihe cyatugendanye. Batungure ni imwe mu ndirimbo papa yakundaga kandi asize adutegetse. Goligota nikaiona neema kubwa kama moto, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kuu, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya
mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa kuimba juu ya neema milele na milele. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutoka. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, nyuma y'ubu buzima hari ubundi hari ubundi buzima, iyo hari ubundi buzima, iyo hari ubundi buzima, iyo hari ubundi buzima, hari ubundi buzima, hari ubundi buzima, uzawurihe nibudapfa nimutava mu byasezeranijwe, nimutareka imirimo muzahabwa za ngororano zanyu. tuzahurire nibudapfa nimutava mu byasezeranijwe, nimutareka imirimo muzahabwa za ngororano zanyu. tuzahurira ibudapfa nimutava mu byasezeranijwe, nimutareka imirimo yanyu muzahabwa za ngororano zanyu. Yorodani ituri imbere, dore tugiye kwambuka, mutareka imirimo muzahabwa za ngororano zanyu. Yorodani ituri imbere, dore tugiye kwambuka, mutareka imirimo muzahabwa za ngororano zanyu. Ibuka cya gihango nshuti wagiranye n'uwo mwasezeranye, koreha kiri ku manywa, nibwira se muzamukorera iki? Ibuka cya gihango nshuti wagiranye n'uwo mwasezeranye, koreha kiri ku manywa, nibwira se muzamukorera iki? Ibuka cya gihango nshuti wagiranye n'uwo mwasezeranye, koreha kiri ku manywa, nibwira se muzamukorera iki? Yorodani ituri imbere, dore
tugiye kwambuka Rutare k'imirimo muzahabwa za ngororano zanyu Yorodani ituri imbere dore tugiye kwambuka Rutare k'imirimo muzahabwa za ngororano zanyu nimutare k'imirimo yanyu muzahabwa za ngororano zanyu nimutare k'imirimo yanyu muzahabwa za ngororano zanyu. Baby
ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi kugukiranuka asoje urugendo arataha umugeni wa Kristo ararutse inshuti ya Yesu kunzi w'Imana arukiye mu gituza soje umurimo we asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma ararutse
asoje imirimo ye ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza aruhutse imiruho n'imihati asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu iririmbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe duhumurizwa na Kristo duhabwa na Kristo ntacyadutanya nawe ntacyo rutadutanya nawe tuzahumurizwa na Yesu duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe araruhutse nimuhumure komezwe na Kristo urupfu ntirwadutandukanya nawe tuzaruhuka ararutse inshuti ya Yesu arukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi ku gukiranuka asoje urugendo arataha umugeni wa Kristo ararutse inshuti ya Yesu kunzi w'Imana arukiye mu gituza soje umurimo we asinziriye mu rukundo rw'Imana ararutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye
tuzahora dusoma araruhutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma araruhutse soje imirimo ye araruhutse inshuti ya Yesu aruhukiye mu gituza aruhutse imirimo n'imihati asinziriye mu rukundo rw'Imana araruhutse araruhutse nubwo amarira atemba ku maso yacu imitima yacu iririmbana n'ijuru kubw'ihumure duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe humurizwa na Kristo duhabwa na Kristo ntacyadutanya nawe ntacyo rutadutanya nawe tuzahumurizwa na Yesu duhabwa na Kristo ko n'urupfu rutadutanya nawe araruhutse nimuhumure komezwe na Kristo urupfu ntirwadutandukanya nawe tuzaruhuka araruhutse inshuti ya Yesu aruhukiye mu gituza cye asinziriye mu rukundo rw'Imana araruhutse umukunzi w'umwami Yesu impumuro nziza ya Kristo yamenyesheje abantu ibyo gukiranuka asoje umurimo we araruhutse amaso yacu yaramubonye amatwi yacu aramwumva yahinduriye benshi ku gukiranuka asoje urugendo arataha umugeni wa Kristo araruhutse inshuti ya Yesu kunzi w'Imana aruhukiye mu gituza soje umurimo we asinziriye mu rukundo rw'Imana
n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma. Araruhutse ubuzima bwe n'ubutumwa n'igihamya cy'uko yabanye n'Imana, n'urwandiko rwiza yatwandikiye tuzahora dusoma. Araruhutse soje imirimo ye, araruhutse inshuti ya Yesu, aruhukiye mu gituza, aruhutse imiruho n'imihati, asinziriye mu rukundo rw'Imana. araruhutse, araruhutse nubwo amarira